Alhamdulillah, الحنان المنان بديع السماوات والأرض صاحب الفضل والجود سبحانه وتعالى ثم صلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم فحياكم الله أيها الآباء الكرام وإخوة الأحباب ونضر الله وجوهكم وشرح الله صدوركم إن شاء الله سبحانه وتعالى في هذا اللقاء السريع أردت أن أذكر نفسي وأذكر الأحباب لعل الله أن يرفعنا بها إشيمي كوزو يبسنجزو وغتكامبروا وغسنغوا نبجو يتيك الله سبحانه وتعالى أما هورو نمجيشان بساكركم وكون زواجو ونغاني مواجو نبي محمد صلى الله عليه وسلم وغاني شلما أن ببغير أوفي تفوق نزيزة إلوتا أبان ديبوسي بفوق نغوت كواكم بفوق بجيزة niwawo nduvuga amagambo y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala niwawo nduhamagarira abantu kugana Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala Allah mu Qur'an atubwiye ati wa man ahsan qawla mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin Allah subhanahu wa ta'ala atubwiye ati ninde muntu ufite imvugo nziza ninde muntu wavuga bikumvikana ninde muntu ufite amagambo meza uretse ko ari wa wundi ufite imvugo nziza nayindi baganukira mana ni Allah subhanahu wa ta'ala vuzati wa wundu hamagarira abantu kugana Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala Islam ejo ni umunsi mwiza ni umunsi kwedukumbuye kubera yuko abenshi Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala adushoboje kugeraho kubera yuko baganukira mana Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'an atubwiye ati wal fajr wa layalin ashir Al-mufassirin cyangwa se abagaragaje iyi aya icyo ashatse gusobanura nuko bagaragaje ko ayam cyangwa se iyi minsi yavugaga ku iyi aya ni iminsi ya Dhulhijja ni iminsi icumi yaganukiramana ni iminsi umuganukiramana yigomwa akareka kurya atari uko yabuze ahubwo ari uko Allah subhanahu wa ta'ala yavuze ibi ni bigaragaza yuko Allah subhanahu wa ta'ala azamuhemba bikomeye cyane kubera ko yubashye ibyo Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala mushyiriye nk'amategeko ye Allah ntago azamwima imuheze ariko na wa wundi noneho waramutse yagiye mu biterekeranye cyangwa se yagiye mu bibi kubera yuko umuntu uko aremetse aremetse mu gukosa kandi burya umunyamakosa mwiza niwo ndugarukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala iki nicyo gihe kugira ngo umuyisilamu afate umunsi wa Arafa awufate nk'umunsi ukomeye cyane kuko turazafata hadithi n'umwimana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbere y'aya ngiye kubabwira aho Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala avuga muri Qur'an akatubwira ati wa wundi wagize impungenge ko Allah atazamubabarira wa wundi wagize igihunga ko Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ibyo yakoze birenze ukwemera Allah ntaga mukeneye Allah aravuga ati la taqnatu min rahmatillah qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim hamagara abagaragu babandi banje Allah cyabita abagaragu be Allah arabakeneye kubera ko imuhezo Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ziruta uburakari bwe Allah ntaga meze nk'ibiremwa kuko yaraturemye Allah aradukunda Allah ashaka kuduhemba kurusha kuduhana ni impamvu Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala tubwiye ati qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim hamagara abagaragu banje babandi bakoze amakosa bakihuguza bagakora ibyaha bitandukanye ibyo byaha bakatinye yuko Allah subhanahu wa ta'ala azababarira kubera yuko bamaze kurengera la taqnatu min rahmatillah nimugire imungenge nimugire igishika mu gusanga imuhezo witeka Allah subhanahu wa ta'ala kubera ko witeka Allah subhanahu wa ta'ala yaghfiru dhunuba jami'a burya witeka Allah subhanahu wa ta'ala abari ibyaha nacyo yitayeho icyo usabwa ni iki ni gusaba witeka Allah subhanahu wa ta'ala no kumwiringira no gufata ingamba zo kudasubira mu bya bindi bibi bityo insha Allah subhanahu wa ta'ala iyi minsi turimo ari iminsi ya Dhulhijja ni iminsi ifite ibyiza bitandukanye muri ibyo byiza insha Allah subhanahu wa ta'ala nagira nkubwiremo ko Allah subhanahu wa ta'ala umunsi wa Arafa ari umunsi wa cyenda ni umunsi ukomeye cyane aho Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala tubwira ati اليوم أكملت لكم دينكم إي آية ما نتسمو كل يوم منسي ومنسو عرف بإسلام الله تكوزي جدين ياتشو الله أفشي دين ياتشو نونه أبو نكون ها كبرا كورا يوكو يمنا جزي كبازو أبو زدين كان الدين نمسو بيزن ها جيبري جسو بيزو الله يجي دين ياتشو كل يوم منسو بإسلام ومنسو عرف اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا أتي يوم منسي بيت يمي ديني يو يتيك أو يتيك الله سبحانه وتعالى كان دين ينجز كل يوم يبقى كان يبجو مجيغو كورا cyangwa se idini yanyu iruzuye ntago muzabura icyo Allah subhanahu wa ta'ala yaza gute yashize anga ku isi kubera ko kiri muri Qur'an ibyo uzashaka byose uzashaka dunya fa alayhi bil Qur'an azasanga muri Qur'an kuko Allah yujujemo byose baganukira mana
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي الله شزمني بجيزة برجي الدنيا شلمي بجيزة الدنيا شو إيمو abahanga bagaragaje no kukwiriza nubwo twiriza ariko tutabuze ahubwo ariko Allah yavuze harimo n'ubugenge yuko umubiri wacu umera neza umubiri wacu umera neza kubera yuko hari uburwayi tutarwara kubera kwiriza iyo byose witeka Allah subhanahu wa ta'ala bihikmatihi mu bugenge bwe cyangwa se munaribonye afite birenze by'abandi bafite Allah yabonye ko ari byiza kwe twega baganukira mana bisho inshallah subhanahu wa ta'ala uyu munsi kuusiba ni byiza cyane kubera yuko harimo thawabu z'uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala hadithi imwe y'imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam tugati ma min amal cyangwa se ma min amal nta bikorwa umugaraga zakora wese ko witeka Allah subhanahu wa ta'ala azabifata kubera ki hadithi imwe y'imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam tugati ma min nta misi ma min ayami amal salih nta bikorwa umugano cy'Imana akora muri iyi minsi bagano cy'Imana uretse kubiteka Allah subhanahu wa ta'ala afite ibihemba bikomeye cyane kuruta indi minsi kubera yuko witeka Allah subhanahu wa ta'ala mu hadithi akatubwira ati ma amin nta bikorwa umugaraga zakora kubera yuko ibyo bikorwa namukamaze kubikora witeka Allah subhanahu wa ta'ala azamuhemba maze abasangiye gendo mu mwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bati se ya rasul Allah wala jahl fi sabilillah ese niwa unduzagenda akajya kuguharanira idini witeka Allah subhanahu wa ta'ala akajya guharanira ibyo witeka Allah subhanahu wa ta'ala ashaka idini witeka Allah subhanahu wa ta'ala yemere kwigwa hari uyu nguyu nawe ibikorwa umuntu azakora muri iyi minsi ibikorwa umuislamu azakora yabiswara kwisarira kugihe yaba gufunga yaba gukusoma Qur'ani n'ibindi bikorwa byinshi umuislamu azakora muri iyi minsi ese nabyo ntago jihad fi sabilillah kuba umuntu yajya kurwana ku rugamba ese ibingibi nabyo ntago bifite agaciro ese ntago biruta iyi minsi maze nwe y'imaso asame vuga ati illa rajulu kharaja urese umugaragu uzasohoka binafsihi agasohoka ubwe kugitike agasohoka agiye kurwana agasohoka agiye guhana idini witeka Allah subhanahu wa ta'ala wa malihi numutungo we walam yarji nagaruke mishay min shay'in dhalika ntagi kintu kimwe garukana mu byo agize gute ajyanye akana agaciro kuri iyi minsi baganukira mana bityo insha Allah subhanahu wa ta'ala umugaragu wari wese ahari hose ibyaha yakoze agarukira witeka Allah subhanahu wa ta'ala eje azirwe rwose witeka Allah subhanahu wa ta'ala imbabazi kubera ko mu byiza by'iyi minsi cyangwa se mu byiza by'umunsi wa Arafa nuko uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nkuko bitubwira cyangwa se nkuko bidusezeranye niyo minsi uwiteka abarira abagaragube niyo minsi uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ashira abagaragu muri aljanna ese nge nawe nago dushyira aljanna lil jannati nas'a nashyira dukeneye sujuju witeka Allah subhanahu wa ta'ala nakintu umugaragu ajya gusari alfajiri agabyuka agakaraba amazi akonje hari aba ryamye wese gushaka ijuru y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala wale dawus nasa kandi majuru dushaka uretse ko amajuru arimo inzego tubonye ijuru rya fidos byatugwa neza baganukira mana abasaba bitanze ku rugamba abasaba bararwanye bakagenda bishimiye guhura n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala bakagenda bumva ko Allah subhanahu wa ta'ala agiye guhura nabo Allah subhanahu wa ta'ala agiye kubakira kuko rafite kwiringira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala abaislam dufite iminsi myinshi tubaho mu buzima bwacu bwa buri munsi gufata umunsi umwe ukawuharira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ukawuharira ibikorwa byiza ugasaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ugakora zikiri ugasengiza Uwiteka Allah subhanahu subhanahu wa ta'ala ni byiza cyane uramuse ubikoze baganukira mana witeka Allah subhanahu wa ta'ala azaguhemba bikomeye cyane kuko agusezeranyije intsinzi kuko agusezeranyije kuzaguha aljanna kubera yuko uzaramuka witwaye neza muri iyi minsi Allah azagukura mu muriro agushyira muri aljanna bisho insha Allah subhanahu wa ta'ala wa undike ni mwezi witeka Allah subhanahu wa ta'ala nge nawe turazikeneye kuko tutafite mwezi witeka Allah subhanahu wa ta'ala na bikorwa twakoze byatuma tubona aljanna nta bikorwa twakoze njyewe kano kanya mbona nkabona biruzuye nam nibyo birahari urabona ko bihari ariko hari abitanze kukurusha hari abitanze bakishyira mu mwanya yuko hari abanyamakosa ariko nge na witeka Allah subhanahu wa ta'ala hayi amahirwe yo kuba tukiri bazima hari abagiye bifuje kuba bari kuri uyu munsi tugiye kuba tuye gute turi gusiba bityo insha Allah subhanahu wa ta'ala nugufatiranya nugufata uyu munsi inwe y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallama yabwiye Muadh amgati ya Muadh ala adulluka ala abwab alkhair ese nkurangire umuryango ese nkurangire aho waca ukabona ibyiza byinshi abwab jamu abab cyangwa se abwab ni imiryango y'ibyiza ntago ari ibyiza ikiza kimwe ntago ari ibyiza bibiri maze Muadh ibn Jabbar inwe y'Imana musasamagati
asomul junna burya gusiba harimo ubugenge bagandukira mana burya gusiba harimo ibintu bikomeye cyane umuislamu n'umusabimenye reka nkuheze ugiye uruto mithalan kano kanya ntasaye ntago wabimenya kano kanya cyo kuba nasaye cyaka nabikwereka cyangwa nimbikwereke cyaka nakureka ko natanze sadaqa cyangwa nimbikwereke ariko igisibo ni cyawe ni Allah subhanahu wa ta'ala nje uvuga ntago ziko nariye wowe wumva ntago nziko wariye ibyo ngibyo bizwi ni witeka Allah subhanahu wa ta'ala burya nabikorwa Allah kunda nabikorwa witeka Allah subhanahu wa ta'ala kunda nkibikorwa ukora wowe na Allah nkibikorwa ukora ari Allah ukureba na umureba maze mukabikora ugamije gushimisha witeka Allah subhanahu wa ta'ala bityo insha Allah subhanahu wa ta'ala umugaragara wese ahava kagera ahaguruke afate iyi minsi yigire iminsi ikomeye afate uyu munsi ara wacikanywe n'iyi minsi icyenda cyangwa se iminsi umunane turangije tujye mu munsi wa cyenda uyo mu Arafa tugazasiburuka ku munsi wa cumi ari umunsi w'Iraidi uwo nguwo afatirane insha Allah subhanahu wa ta'ala utari imaka abari imaka nabo bazirwa ku musozi cyangwa se bazirwa bari gusaba uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ku musozi wa Arafa wowe rero utariyo ugomba kuba wasiba ikibazo masala yani masala ntoya cyane irimo kubazwa cyangwa se barimo kuvuga ngo ntabwo byeme kuba wasiba ku gatandatu ibindi bagandukira imana ntabyo ntaho biri kwera ko Allah subhanahu wa ta'ala tugira ati qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin ngo uvuga ko bitemeye gusiba ku gatandatu zana dalili kubera yuko Allah subhanahu wa ta'ala arakubwira ngo niba uri umunyakuri zana dalili ngewe mfite dalili wufite dalili zana dalili maze ugaragaze ko bitime kuba wasiba ku gatandatu igihe ari abaislamu rero nuko yajuz gusiba yajuz sawm yawm sabti idha wafaqa yawm arafa bime kuba wasiba ku gatandatu mu gihe ari umunsi w'iki wa arafa n'igihe cyose ushobora kuba masaha n'ugiye gusiba kwezi kwa ramadan wasiba amma alhadith ana hadithi vuga ko la tasumu yawm sabti abamenyi benshi aima hafi ya bose bagaragaje ko ari dhaif bagaragaje ko irwaye bityo insha Allah subhanahu wa ta'ala mufatiranye musibe kandi ikindi insha Allah subhanahu wa ta'ala kugira ngo Allah zatwakire ikoga byacu tuzinde gushiramo bid'a tuzinde gushiramo ibihimbano umuislamu harya kabiriza idini wallahi ntago turusha abasaba ukunda idini ntago turusha abasaba baripfiriye ntago turusha abasaba bagiye kurwana kwa Allah subhanahu wa ta'ala bumva ko Allah bazahura nabo Allah kabishimira mu gihe kano kanya njyewe tuhitari kuba twagira gute tuhitari kuba twakora ibikorwa byabyo byose ariko hagera kumva ko tujya gutanga amara suyacu kubera Allah bikaba bya bikibazo bityo insha Allah abitanze bagatanga n'amaraso bagatanga byose bagatanga imitungo yabo ibyo batakoze ibyo n'Imana itakoze urashaka kubikora nkandi ese urabona uri mwiza kurusha n'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikisabwa rero ntabwo ngucinenge ngo nuko rikoga byiza ahubwo rikoga byiza ubijyane muwafaqatu nabi sallallahu alayhi wasallam bihure ibyo inwe y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatweretse aho nuzabona insinzi dusaba iteka Allah subhanahu wa ta'ala kwishya mumva kumvira dusaba iteka Allah subhanahu wa ta'ala kwatwakirira kubera yuko nta mbaraga n'ubushobozi kandi nabo bandi badafite imbaraga cyangwa se barwaye babandi bari mu mihango cyangwa se bataba basiba uyu munsi nimumva yuko bacikanwe ibyiza n'ibirahari ni byinshi cyane ushobora kusoma Quran wambaye ga jaiz biremewe ushobora kuba wakora ibada zitandukanye ushobora kuba wasinyiza witeka Allah subhanahu wa ta'ala takbira cyane ushobora kuba wafasha abakene bababaye ushobora kuba wasaba ubusabe bwose ushaka Allah akabwakira ibyo ntabwo bisaba kugoma kugize gute ufite isuku nawe uzavuga ngo rero wacikanywe usaba witeka Allah subhanahu wa ta'ala ko yazaduha aljanna wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam fasalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.